Ngewe mu minsi ishize ibi bintu bya APR bitangira kuvugwa, ngewe hari umuntu twavuganye kubw'impamvu ze na source aho nabikuye ntisinamuvuga, ariko arambwiye ati mu by'ukuri inama zose twakoze, ndagira ngo nkubwire ko APR yari ihagarariwe. Oya. Kandi ni umuntu uri muri right position, uri muri izo nzego, uri kumva? Ubwo byaba ari ikibazo. Arambwira ati ndagira ngo nkubwire ko APR yari ihagarariwe. Ndongera ndibaza ndetse navuga ni wose ubu bintu biba byagenze bite? Ariko nanone wareba, okay, muri federasiyo, wareba abantu barimo, wareba experience bafite mu mupira, wareba profile, mu by'ukuri sinzi ko Sami umuntu ashobora, reka tuvuge wenda nka Boni, sinzi ko ashobora kubyo, nibyo yari uhereyeho, sinzi ko ashobora gukora ayo makosa ngo atekereze ibintu ngo kubera ko bavuganye n'abafatanyabikorwa gusa, ngo atekereze abyuke yifate aze amenyesha gusa nta nama yakoranye n'abanyamuryango. None se Axel, Uri kumva? Uretse gatoya, uravuze ngo hari umuntu mwaganiriye? Yego. Sibyo? APR ikaba Nanjye abantu bo muri APR twaraganiriye, nanjye sindi buvuge ko twaganiriye, ariko bamwe mu bayobozi ba APR twaraganiriye bararahira ko nta nama bigeze bitabira. Barahira ko nta nama n'imwe ivuga kuri Super Coupe n'imihindagurikire ya Super Coupe bigeze bajyamo. Icyo cyaba ari igihe. Ikintu APR yabonye ni nk'icyo Kiyovu yabonye, ni Yaba nk'icyo ari Kiyovu Polisi yabonye, ni nk'icyo Rayon yabonye, ni ibaruwa yaje ibamenyesha ko format yahindutse n'igihe irushanwa rizatangirira. Ubwo rero aho ngaho Yaba mu ari iperereza ryanjye riraza gukomeza, noneho menye, urumva, abitabiriye inama n'ibindi bizibiti n'ibindi bimenyetso bigaragaza koko ko abo bantu bari bahari. Uko APR bivuga bibaye ariko byagenze, byaba ari ikibazo. Ntabwo irushanwa ryahinduka ngo abo bireba ntibabimenyeshwe, Ariko yewe- ngo banaganire kuvuga ngo ko rihindutse turabona iki mu buryo buri Nuko financial. abantu baba bashaka guca ibintu hirya no hino, rimwe na rimwe abantu bakanagira n'ibintu bikeka cyangwa n'ubwoba ntazi ahantu bakura. Ariko mu by'ukuri ibi bintu biri kuba kuri APR muri iyi minsi, ntago ngewe mu myaka mbonye APR ntago rwose nari mbimenyereye. Ibihese? Kuva 95 APR itwara igikombe cy'amahoro itsinze Kiyovu ibitego 2 Nyamirambo, urumva ibi bintu byose biri kuba kuri APR kubera impamvu imwe igaragara rwose kandi yumvikana: ikipe ya APR inzego z'ubuyobozi ntizuzuye. Inzego z'ubuyobozi Ibintu by'abantu. Urimo urazihuza gute na Ferwafa? Inzego z'ubuyobozi ntizuzuye. Nyine urabihuza gute na Ferwafa? Ndabihuza muri ubu buryo. Turi kuri case ya Ferwafa na APR. Ndabihuza muri ubu buryo: umutoza witwa Tarebu, niko Sami, inshingano za Tarebu ni izihe mu magambo make? Ni ugutoza ekipe, nta ikindi se, ni umutoza mukuru wa ekipe. Tarebu aravuga yuko ibihembo, arakora comment ku bihembo bya Rwanda Premier League. Ariya nayo ntabwo twemeranya. Agacengeramo indani. Tarebu arakora comment uburyo ekipe itazajya gukina Kinshasa. muri Congo kubera impamvu. Tarebu arakora comment kuri Super Coupe. Ibyo bintu mu by'ukuri biri mu nshingano z'umutoza? Noneho akora comment zirimo Izo ni inshingano kwikontradwiza. z'umuvugizi. Umwaka bavuga ngo twe ngo turi pro, ngo n'ubundi ngo nibyemera ngo tuzakina. Icyo ni kimwe. Reka njye Ariko kuri rero reka njye kuri afande Mugisha. Umva nkubwire, aho ngaho Axel urimo uratandukira. Oya, arimo arasasira Oya, kuza kugera aho aza uretse kugera. tugendane. Oya, Turi oya. turi ku mpamvu za APR yabwiye Ferwafa kwitabira Super Coupe. Ntabwo turi, buretse Nyine, gatoya, ntabwo erega ari buhagere. Ntabwo turi ku makuru, urabwira n'icyo ari buhagere. Nyine kandi Ntabwo turi ku ntabwo, buretse gatoya. Wumva flow zuzuye Ntabwo uburyo turi umuntu ku makosa yatangiye. Ntabwo turi ku makosa yakozwe n'umutoza cyangwa se kwinjira mu nshingano zitari ize kwa Tarebu. Nyine rega izo ari we. Njye nabajije Axel, Ruvuya, ndamubaza izo ni ni flows z'uburyo arimo arazamuka kuza kugera ahandi, Ubu akanakubwira ngo ndacyakomeza ariko. Akanakubwira kuri ba bandi bakubwira ngo Ndacyakomeza, bari bahari. sindasoza. Nyine yabwiwe, izo ni flows, nyine ukuntu ari kugenda Ugerageze. arimo aragenda ku murongo Ugerageze kuza kugera ibyo Tarebu kuba yatangaza ibintu runaka Oya, biribuze Ruganga, guhura n'ibaruwa. uri gushaka kunyemfluwansa. Ntabwo ari ukwinfluensa. Umeze nk'umuntu uri kuntera ubwoba kugira ngo ntavuga ibyo nshaka kuvuga. Ahubwo Icyo ndagira ngo bita freedom ndagira ngo of abantu speech. baze kumva. Nyine igitekerezo cyawe ariko kiganisha ku ngingo twariho ya APR na FERWAFA. Ese ko nciyemo kabiri ntarasoza kandi ariho? Arimo arasasira, aragerayo. Ye, nasasiraga. Naremereye kuri Taleb ibintu amaze iminsi atangaza, byanatumye na bamwe mu bakunzi ba APR banavuga bati: "Ariko Taleb ko ari concentré cyane mu bintu biri hanze y'ikibuga, bimeze bite?" Yarebye ibibaye muri CECAFA, akareba imikino ya gicuti, akareba ibi n'ibi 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 n'ibi, akaba concentré mu kibuga ku bintu biri technique nk'umutekinisiye, ibindi arabishaka iki? Ibi bikantwara hehe? Nagira ngo turebe kuri profile ya Fande Mugisha, SG wa ekipa ya APR, uri kwactinga magingo aya nka chairman. Siko yemeza Sami? Ari kwactinga nka chairman, ariko poste ye isanzwe ari SG. Ubundi mu nzego nyinshi cyane, buriya abasekreteri ni abatekinisiye. Ni abantu baba bafite ubumenyi, ubuhanga bukomeye cyane mu kintu runaka. Mu cyo barimo. Kuko Mu cyo barimo. akenshi ni nayo mpamvu babahiringa nk'abakozi. Cyane. Kuko bakubonamo ubwo bushobozi bw'uwo mwanya bifuza n'ibyo wabafasha, kuko abaperezida kenshi muri iyi miryango, muri za foot Baba ari abavolontaire. baba ari abavolontaire. Bitwa Ariko abafite SG titre aba ari umukozi. y'abavolontaire. Niyo mpamvu bareba izo qualité zawe zose, ushoboye ibi muri communication, mu buhanga, uko wumva icyo kintu, bakaguha akazi nyine nka SG, bakanaguhemba kugira ngo ube uhari mu buryo bwa buri munsi. Uburyo rero ngewe rwose nibonera Fande Mugisha, iyo musesenguye neza na reaction akora ku bintu, mbona umutwaro yikoreye umurusha ibiro. Ni ukuvuga ngo ubona wibizimiza. Uri kumva? Ubona adafite muri izo nshingano. Ni ukuvuga ngo siko mvuze, ariko uburyo ibintu biriho bimujyaho, ibintu biriho bimujyaho ari byinshi, urumva? Ubona ari umutwaro yikoreye. N'uburyo abyitwaramo, mbona yari akeneye andi maboko. Njye ntegereje uburyo uri buze kubihuza gusa n'ibyo Uri kumva? twatangiriyeho. Mbona yari akeneye andi maboko no kuzuza imwe mu myanya yo muri APR, no kuyuzuza uduhereye kuri chairman. Urumva, duhereye kuri chairman, turamanuka tuze mu buvugizi bwa APR. Uri kumva? Ubuvugizi bwa APR, ushobora gushaka umuvugizi wa APR ubusofa ninde? Ninde, Sami? Nawe nzi. Nde mugara? Oya, ni ukuvuga ngo Twagiraga umuntu witwa Tony. Tony ubu yagiye gukorera ku kintu kibumbiye hamwe ama ekipe ya APR, gikorera hano muri KBC, niho asigaye akorera hano Kimihurura, hano ni Kacyiru ubwo. Ni Hano Kimihurura, KBC. KBC ni Kimihurura. Kimihurura. Ni ukuvuga ngo yavuye Kimihurura kuri APR, hariya kuri Kuri APR biro. hano kuri biro, ajya KBC. Ni ukuvuga ngo Uretse gake. Nyine wari ubajije. Urumva ngo Tony, APR basket, APR volley, APR y'abakobwa, handball, ibyo nibyo Tony yigiriyemo. Ubu buvugizi sinzi. Ni ukuvuga ngo umuvugizi, iyo ushaka amakuru Eba mbeshya, baranyomoza. Nyine ni ukuvuga ngo Tony we yibereye KBC, mwari mubizi ibyo bintu? Iyo ushaka, ni ukuvuga ngo Rugango, uri kumva? Ni ukuvuga ngo iyo ushaka amakuru yo muri APR na interview yo kuvuga ngo mudusobanurire, ni Afande Mugisha. Aho rero Ubikora. niho bya bintu, umuvugizi n'umuntu uri mu mwanya wo kubisobanura neza, ufite ubwo bubasha, yakagombye kwintervena muri wa mwanya coach abivugamo, coach akanasobanurirwa yuko hari ibintu bitamureba, agomba kuba concentré mu gusobanura iby'ikibuga. Ni uko biba bimeze. We yagakwiriye kuva Bagomba kumubriefinga. None se bwana Axel, Uri kumva? nategereje.